Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu nimudukubita iyo subscribe tuzikunda cyane ndetse nurangiza uhita unakanda naho ngaho gatoya kunzogera noneho ubundi tuhashumikire rimwe nkuko bisanzwe iyo kanze kunzogera ubumaze kwiyabonesha neza neza ku buryo amakuru yacu ajyaho buri kanya ububasha kuzajya uyabona kuva saa kumi n'imwe kugeza saa yine z'ijoro reka twihute tujye mu makuru rero turebe ukuntu bimeze noneho tujye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru ngiye kuba mbagezaho hano turi muri Kiev Perezida Zelensky ashizeho amadolari ibihumbi ijana byo gufata umugabo w'umurusiya uzwi ku izina rya Igor Sinikozov. Uyu nguyu ni umugabo w'umukomanda ndetse warwanye intambara nyinshi cyane ariko kandi bikaba bivugwa ko uyu mugabo yaba yarageze muri Ukraine yaraje kurwana aje ku ruhande rw'ingabo z'Uburusiya. Uyu mugabo ntabwo turamenya neza mpamvu ki Perezida Zelensky yamutanzeho ibihumbi ijana by'amadolari kugira ngo uwabasha kumubona ari muzima cyangwa akamwerekana ari umurambo ayo mafaranga ashobora guhita yahabwa byihuse cyane. Mu makuru amwe dukesha ibinyamakuru bitandukanye turaza kugerageza kugenda tuyanyuramo turebe n'izihe nzika Perezida Zelensky amufiteho kurinda aho yashobora kumutanga ako kayabo k'amafaranga ngo ndetse ngo barebe ukuntu bashobora kuba bamufata. Noneho bamara kumufata ngo bakamushyikiriza Perezida Zelensky ayo mafaranga yamaze gusinyirwa burundu ku buryo uzabasha kumufata cyangwa akamwerekana ayo mafaranga arateganyijwe araho hirya. Uretse gato nze mbanze nakire abandi bantu b'inshuti zacu babaye kutwumva noneho mbahe ikaze muri aya makuru bicari hamwe bagume hamwe noneho tujyane gatanu kuri gatanu hanyuma ubundi nze kuzanya kuramburire fresh nkuko natangiye mbikubwira murabizi ko mu bihugu byinshi baba bari kudukurikirana ari abantu benshi bagenda badukurikirana bari muri Zambia ndetse na Mozambique asaho gusa muri Tanzania mu Burundi mu bataramu w'abataramu tutibagiwe no muri Congo aho hose hagiye hariyo abantu benshi bagiye badukurikirana kandi babitwereka namwe tubahaye ikaze muze tubane muri aya makuru atari ivumbi ku gicumbi cy'amakuru twarabyiyemeje tugomba kubikora kuba kubita amakuru mpaka kumugeza ku munota wa nyuma. Reka twiruke tujye mu makuru tubanze tujye Kiev tubanze turebe iyi nkuru yabaye kimomo iyo Perezida Zelensky yemeye gutanga ibihumbi ijana by'amadolari kugira ngo ubona uyu mugabo witwa Igor Sinikozov n'uwamufata uwo ari we wese arahabwa ayo mafaranga. Ariko se ubundi uyu mugabo yakoze iki kugira ngo abe Perezida Zelensky abasha kuba yamushyiraho aya mafaranga none akavuga tuko byagenda kose? Reka tugerageze turebe icyo dushobora gukora ariko uyu mugabo tubashe tumufate. Rero uyu mugabo mu makuru dukesha ibindi binyamakuru twebwe natwe nk'uko tuba twayakuye mu bindi bivugwa ko uyu mugabo Igor Sinikozov ubundi ntabwo iri zina rya Sinikozov ari izina rye bwite ahubwo izina rye bwite yitwaga Igor Sinikozov. Rero niyo mazina ye abiri ariko ubwo yajyaga mu ishyamba yahise yiyita Sinikozov. Rero nicyo nakubwira kuri bimwe byamaze kumenyekana nuko uyu mugabo yagiye kwiyemeza kuza kurwana muri Ukraine yari ari mu bagabo bazengereje ubutegetsi bwa Zelensky ndetse mu gihe cy'intambara yaba bagabo bitwa abacengezi bari hano muri Luhansk ndetse na Donetsk ndetse uyu mugabo akaba yarazaga kuharwana ariko ari umugabo w'umurusiya ndetse amakuru yose Perezida Zelensky yari yarayahawe kera ko uyu mugabo yabaga nawe ari mu bikundi byahoraga bihungabanya umutekano wa Ukraine ndetse bivuga ko
uyu nguyu nuriya mugabo witwa Denis Pochilene na abantu baziranye cyane kuko bose bakoze ubunyeshyamba muri icyo gihe aho bahoraga bazonga Ukraine ariko uyu mugabo aho yashakirwaga cyane cyane ntabwo yabashije kuboneka kuva mu 2014 15 ashakishwa 16 ashakishwa irizina Perezida Zelensky ubwo yaribonaga yabaye nkuguye mu kantu aravuga tuko bimeze kose aba uyu muntu irizina ndarizi ryanciye mu matwi cyane ku bantu bahungabanyaga umutekano mu gihe cya Luhansk ndetse na Donetsk ati uyu twaramushakishije turamubura biradutunguye kuba twamubonye kuri liste y'abasirikare b'Abarusiya bazanye muri bamwe witwa abakomanda baje kurwanira uburusiya nibwo Perezida Zelensky yavuze ko kuva mbere y'igihe cyose uyu mugabo baramushakaga mu myaka yashize ariko akajya akomeza kwihisha mu Moscow ndetse uburusiya bukomeza bumuhisha ngo rero yatunguwe no kubona ari kuri liste y'abantu bagarutse kurwana muri Ukraine ndetse ikindi cya kabiri bamuziho kurwana nk'intagondwa imwe ikomeye ku buryo adashobora kureka guhangana n'ibitero ibyo ari byo byose ngo ni umurwanyi nyumva ahantu yagiye arwana yarwanye muri Syria arwana muri Afghanistan arwana muri Chochin ni ukuvuga ngo uyu mugabo ibintu by'intambara ibintu by'amasasu bituragurika arabimenyereye cyane ntabwo ari umuntu w'ejo bundi mu ntambara ni ibintu amenyereye cyane ndetse kugeza ubwo amakuru yacicikanaga akimara kumenyekana ko uyu mugabo amaze kugera muri Ukraine ahangaha niho Perezida Zelensky yamereye amababa aravuga ati uyu mugabo twamushatse kuva kera turamubura ariko noneho bibaye ngombwa ko agaza muri Ukraine byanze bikunze ibingibi ngiye kuvuga birareba ingabo bikanareba n'abandi bantu bo hafi cyane bashobora kuba batuzanira uyu mugabo yapfuye cyangwa se mu bibiri akaba ashobora kuza ari muzima ahita avuga ko ashize y'ibihumbi 100 by'amadolari ku bushobozi bwe ndetse aravuga ati igihe icyo ari cyo cyose umuntu yamuzana ari muzima gose ashobora no kubongereraho yenda nk'ibihumbi 50. Perezida Zelensky yavuze ko mu magambo make yakuye umugabo yazengereje cyane mu burasirazuba bwa Ukraine hagati y'2014 ndetse na 15 ngo yishe abantu benshi bo muri ibyo bice ngiyo yumvaga uwo muntu ari umuntu w'umunya Ukraine vre atavangiwe n'abarusiya ntabwo yabashaga kurara byanze bikunze yararaga amwishe rero kugeza ubu ngo aho bagerageje kumugaba w'ibitero ngo bamufate yaratorotse ajya mu gihugu cy'Uburusiya ndetse mu makuru bakomeje kubona nuko yakomeje kuba mu gisirikare cy'Uburusiya kandi bamukingiye ikibaba ngo rero byatunguwe cyane kumva yuko uyu mugabo agarutse mu gihugu cya Ukraine kandi ngo aje kurwana ahangaha niho Perezida Zelensky yumiwe ndetse aravuga ati uko byagenda kose reka nkoresha ibishoboka byose yenda nishyiraho agafaranga uyu mugabo ashobora kwemera agatangwa cyangwa se abandi bantu bakeneye amafaranga bakaba bakwemera yuko bagomba kuyatanga kugira ngo badufashe kuba twashobora kumubona Perezida Zelensky yakomeje yensisita avuga ati uyu mugabo ndamushaka mu buryo bukomeye kuko afite ibintu yagirizwa kandi agomba gusobanura imbere ya leta ya Ukraine ngayo nguko nta kindi kintu cyashiriweho amafaranga kuri uyu mugabo nibyo yagiye akora mu gihe cya Donetsk muri 2014 akagera hakwepa agasubira mu Burusiya bagakomeza bamukingira ikibaba ubu rero hari hageze yuko Ukraine ishaka guprofita ngo imufate ngo yaba yapfuye cyangwa ari muzima byanze bikunze umwerekana cyangwa akamuzana ibihumbi 100 by'idolari biri ku meza birateguye ugahita ubihabwa ngayo nguko nyirango murabyumvise uwo ni umukomanda w'Uburusiya Ukraine iri gushaka bimwe birenze ukwemera reka dutega amaso turebe ukuntu bizagenda niba koko azabasha kuba zaboneka cyangwa se bitazaba nka bya bindi byo kuvuga bikarangiriraho